Bakunzi b'amaboko y'Empire turongeye turabashuhuje uyu munsi wa none turagarutse mu kiganiro nk'uko bisanzwe ikiganiro uyu munsi wa none turi kumwe n'umutumirwa turi kumwe n'umupapa n'umusore kaze mu kiganiro. Imyaka ibaye myinshi tudaherukana niyo mpamvu umupapa wawe umwana umwe warakuze maze gusasa. Ikaze rero muri studio z'amaboko y'Empire uyu munsi wa none uduhishe iki mbere na mbere banza wibwira abakurikiye. Nibyo nanjye kubwira uti imyaka myinshi ntagera hano hantu ariko ikigaragara cyo nageze muri studio nziza cyane. Yego bigaragara ko rwose hano hari amafaranga nibwira yuko ninza guca kuri service hari arukuntu ibintu byo birahari bigaragara aho wicaye hakwereka ko hari nongere rero gusuhuza abakunzi bakurikirana Maboko Studio Empire kuri YouTube channel. Abizanga abantu benshi bagiye bahanyura njya nkunda ibiganiro byayo najyaga mbibona. Yego ari nayo munsi nafashe umwanya kugira ngo nanjye nitabire ibiganiro kandi naje gusanga ari by'umugisha ndabizi nigeze guhamagara kuri telefone ho gatoya hari agasaga gato kari karabaye mu minsi mike turi kubona ibintu biri kugenda bibaho turavuga ariko ni gute tutabiganiza ku bakunzi ukabona hari ibintu abantu bitiranya ubona badashaka kugira ngo babirebeho ariko ukabona ibyo bintu biteje ikibazo muri iyi minsi. Nakeka twaravuganye kuri titre ijyanye n'ingo z'iyi minsi urebye urukundo rwarakonje mu ngo z'iyi minsi sinzi niba ujye ubibona wowe urebye buriya biriya bintu iyo urebe ku ruhande rwawe nk'inararibonye imyaka myinshi uri umupapa w'abana bakuru hari abantu muziranye benshi bafite ingo ariko sinzi kandi igihe nyine bireba nawe iyo urebye buriya ruhande rwawe ubibona nka gute? Ingo z'iyi minsi iyo ndebye njye mbona ntacyo zitwaye pe. Ingo z'iyi minsi nimba hari ikintu kibaho mbona cyubakitse neza ni ingo z'iyi minsi. Sinzi neza niba wenda waba uri kumva ingingo nyamukuru nari mpereyeho sinavuze ko nanjye zapfuye oya navuze ko urukundo rwakonje ndi kureba reka urugero rwiza urugero rworoshye ubu mu mibare leta igenda ishyira hanze divorce ziri kugenda ziyongera urebye guhera mu mwaka wa 2018 kugera 2025 undakeka urugero bigeze nko kuri 50% ingo ziri gusenyuka urumva dufite n'izindi 50% ishobora kuba zubakitse. Ari ikintu ugomba kumenya nta guciye mu ijambo. Yego kuvuga ngo ingo divorce ziraba nyinshi cyangwa ingo zirasenyuka ariko niko nuko bucya nuko bwira n'abakundana baraba benshi. Icyo ugomba kukimenya ingo zirasenyuka ariko n'abakundana baraba benshi. Icyo nshatse kuvuga ni ugomba kumenya nuko iyo abantu barimo gupfa aba hari n'abavuze. Sorry singuciye mu ijambo. Singuciye mu ijambo. Ugushatse kuvuga yuko ugiye kuba hari umufilozofi ugeze kuvuga ngo ushaka kumenya umubare ngo w'impinja zavutse muri ndakeka n'abantu bagiye baca mu ishuri bagiye babitwigishaho ngo iyo bamwe bapfuye wahe n'abandi ngo bavuka si cyo rero twe twagendeyeho ahubwo nje nk'ikintu nagendeyeho no mu rukundo nuko bimeze. Oya iyo hari abashwanye reka mufashe reka nakugufasha reka nkunganire cyangwa ntange igitekerezo cyanjye ku ruhande rwanjye reka dufate nko mu minsi ya kera nko mu mwaka wa 2003 ni iminsi ya kera urumva ciyemo imyaka 20 nta muntu utagira kera he buriya n'umwana agira kera reka dufate rero kera hacu nacyo reka dufate kera hacu tudafashe mu kera hababyeyi kuko kera hababyeyi n'ubundi harimo kera hacu uko mbyumva nko mu myaka 20 iciyeho hari ibintu bitarangwagaho n'imibare natangiye nyiguhereza yuko uwo 50% ingo zirasenyuka kandi abantu batamaranye umwaka bashyingiranywe. None niba hari urukundo uri kumbwira ko urukundo rwaba ruhari ni gute washyingiranwa n'umuntu mu kwa 8 mu kwa 10 urugo mukaba mwarusenye mukamurimo muragabana mwashatse gatanya aho ngaho urukundo rurahari muri urwo rugo? Oya nanone hari abantu bakundana byanyabyo hari n'abakundana bakurikiye imitungo. Hari abakundana byanyabyo aho rero niho ndimo ndahera uruhande rumwe ubona hari mu rukundo ukabona ariko nanone ugomba kumenya nago wabana n'umuntu mutakunda ariko buriya turebye neza ni urebye tuzanagendeye kuri icyo kintu ho gatoya
hari indi ngingo ya kabiri wenda je nareberaho mu rundi ruhande rwanjye nko mu madarubindi yanjye matoya ariko ntabwo ngendeye kuri nambaye imihangane n'indebera kure. Yego mu ndebera kure yanjye n'indebera kure. Yego ko tureba n'abantu babanye kera ntabwo bapfaga gutandukana uko biboneye, ariko muri iyi minsi ntibyaba ari ibihe by'uko wa mungani hari umupadiri yavuze neza ngo birashoboka ntabwo bigatuma na rwa rukundo rusa nk'uruyonga. Erega urukundo ntabwo rwayonze, ntabwo urukundo rwigeze ruyonga. Buriya urukundo twarutojwe n'ababyeyi. Ikintu cya mbere ugomba kumenya urukundo. None ko nabo babyeyi barimo baratandukana muri iyi minsi? Ababyeyi baratandukana, impamvu batandukana rero nje ukuntu mbibona. Kuri ubu urasanga umuntu w'umukecuru arishakiraga kagasore gatoya. Wajya kureba aho ngaho ahubwo wajya kureba aho hantu hereye kureba ugasanga none umuntu w'inkumi arimo aravuga ati sinshaka utu tuntu tungana. None nanjye aho hantu singuciye mu ijambo aho hantu hereye kuri iyo ngingo ni gute umukecuru w'imyaka nka 55 ari gushaka umwana w'imyaka 18 wowe uri kubona urebye neza ahubwo banza umenye kugira ngo uwo mwana wamwemere n'ukubera aramwemera kubera ko ari mu muryango ukene. Ari mu muryango ukene ngo ku ngingo yawe urerekana ko n'ubukene ubwo bwawe buraguhatiriza kudakunda. Urumva igihe cyose ubu ngubu amafaranga niyo ayoboye isi. Umuntu wese wakwita amafaranga ariko nanone ntitwagenda ngo tuvuge ngo amafaranga niyo yatumye urukundo rugenda rugahera rugakonja. Umuntu wese wagutambitse ifaranga ntacyo atagukoresha. Reka nkwereke impamvu ntemeranya nawe kuri iyo ngingo nanone ho gatoya. Amafaranga hari ikintu nemera yakora ntabwo hari n'ikintu nemera atakora. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe ushobora kuba ufite amafaranga ugashaka kugura imodoka nshyashya ukifuza kujyana umuryango ahantu heza ukabajyanayo koko niya modoka nshyashya ukayigura, ariko wagera mu rugo iwawe waryama amahoro akabura mu rugo. Ariko reka nkubwire ubu ngubu uraho nimba urimo uratekereza yuko n'inka zawe ubwazo kuzigurira ubwatsi ntabyo ushoboye, ngo ndavuga ku borozi. Yego. Hanyuma uratekereza ko imirimo ufite nayo kuza kuyihinga. None ibyo turebye kubura amafaranga atari ibintu biri buze kukorohera. Mu by'ukuri haraza wa wundi ubu nta nubwo bacitwerega abakecuru. Ari ikintu umukecuru uzi ukuntu akubwira. Ariko numvishe hari abana basigaye bavuga ngo ni babibi. Akara kajambo kababibi utagira ngo kavuye hehe. Ngo tujye kwa bibi. Kwa bibi rero aho mama yake ibibera kwa bibi. Hari abaswahili bo ahangaye Kigali bo basigaye bansetsa ngo tujye kwa mama yake. Ukumva bivuganye n'akantu kagasirimu ngo ni kwa mama yake ukagira ngo n'ikindi kinagiye gutorayo naho naje gutohoza neza ari mushuti wanjye mfite naramubajije warambwira ngo nge tujye kwa mama yake ngo ngafite kunanga twibira kabanga ngo katujyana mu inyuma mu gikaro. Ako ni kandi ka rwa rukundo rutakibaho se bivuga ngo mama yake ntaga bafite papa yake we. Papa yake rega buriya papa yake nta papa yake papa yake yamushatse amukurikiye agafaranga. Bakamarana imyaka ingana bigeze kuri ya ngingo y'abakuru biramunanira. Bimunaniye icyo gituma yishakira ka gasore kakanyamugi ujya we. Jewe hari ingingo yindi ndi kubona iri gutera bino bintu nubwo uruhande rumwe njya mbona abantu bamwe bayemeranya abandi ntibayemeranyeho, ariko ku ruhande rwanjye 50% hafi 70 kwanza nemera yuko iyo ngingo yakora. Je nemera nashidikanya ko impamvu urukundo ngiye mvuga ko rwakonje mu ngo z'iyi minsi biragaragara ni ryajyana n'ihindika ry'ibihe, kubera ko iminsi uko tugenda dutera imbere hari turi muri ya minsi y'imperuka se turi mu bihe bya nyuma turi mu bihe byo gutera imbere mu iterambere ry'ihuta. Oya turi mu iterambere ry'umuvuduko riri kwihuta. Ibyo bituma byoburije umuntu rimwe na rimwe gusanga yakoze ibintu bimwe na bimwe bitari ngombwa kubera iterambere ry'iyi minsi riri kwihuta dushaka kugendana naryo. Rigatuma bantu ba kera no mu mibereho babagamo bahura n'ibindi bintu bituma tureke kwibanda ba kera n'abantu badukurikiye babyumve. Ariko dufate wenda n'abana b'imisi twe turi abakera. Oya reka dufate n'iby'imisi nanjye nafuje mu myaka 20 ko mu myaka 20 wari uriho 20 ariko nago nari nakamenya ibyo byabo. Ntawe ugiye kumera nk'abana b'iminsi ngo ufite 18 humura nago wenge nawe mfite 18 hari n'ikanzu uri ndi kuganira. Hari n'ikanzu uri kandi kuri papa w'abana uzi kuko urambwe. Oya njewe ubundi ndi papa w'abana benshi.
nawe uri muri Buriya papa yagase fata umwana wese ubu ni nk'uwawe ngo uri muri papa we fata umwana wese nk'uwawe ariko nta wamenye kubera ko impamvu ndi umupapa w'abana benshi n'uwawe musanze hariya namushyira mu bandi kandi nawe ni abandi hari umupapa twari duturanye kera yakundaga gutaha atera akaririmbo gatoya kameze nk'agasekeje ngo uramenye ntudindire ngo utadindire utarera n'uwawe ubwo urumva yabaga afite ikibazo se buriya wese urabona iyi leta yatubwiye ngo fata umwana wese nk'uwawe ariko iyo siroga niyo hari umuhanzi waririmbye iri mu bintu bijyanye no gufasha ngo nujya ubona umusaza wese wapfuye ujye utabara hari igihe uriya musaza yaba ari wese hari igihe yaba ari wese ariko byari byanateye no muri minsi numvisha abana benshi bagiye bakuzwa n'abatantine subazi abatantine b'iyi minsi ndakiye kubazi babandi bafasha abana mu rugo ngo bagire imyumvire neza abamama badahari babasize nabonye hari abamama sigaye none barihaye imyumvire yo muri iyi minsi yo guharira urugo umukozi ukamuterera iyo waza wasanga umukozi yabishyize no ku murongo ukumva wowe urababaye kandi kubera umutantine yabishyize ku murongo se kubera ko umutantine wamuhaye inshingano zo kurera abana umusigira urugo usanga ibintu arimo arabitunganya nk'uko abimusigiye yego noneho wabona yakomeje kubyitaho cyane yabigize inidipu nk'akazi ke batangira kugira n'impungenge z'uko yarengereye kandi nizo nshingano nicyo kinahemberwa gutunganya ibintu byo ari naho bya bintu nakubwiraga urukundo rutangira rugenda rukonja buriya n'iyo ngingo urebye neza igenda izamo ugasanga wafashe umwanya wawe ntabwo ukibuka inshingano zo mu rugo uri umumama cyangwa uri umupapa cyane cyane buriya abamama nibo twita abamutima w'urugo kuko abapapa bafite ibintu byinshi bahurira ko nibabuza kwita ku miryango yabo n'abana babo urerega uriya umugabo ni umutwe w'urugo aba yikoreye byinshi yego warangiza ugasanga umutantine yafashe umwanya we imbamutima ze yita ku rugo arangije afashe n'umwanya we yaha izo fresheri ku buryo uramutse uhingutse nk'ahandi hantu utazi uwo mutantine ushobora kugira ngo ni umwana wo muri urwo rugo hari n'aho mperutse kujya urumva uriya hari ikintu tujya duhura nacyo hari aho mperutse kujya uwo wita umutantine saba badukorera mu ngo se rega mbaza ngo byavuye hari uwo nguwo njye namusanze mu rugo reka ngutere akantu agastori kanyako twebwe nigeze gusura umubyeyi mu minsi mike yari amaze iminsi arwaye umugongo musuye mu rugo hari umutantine nyine ntabwo nzi ko giye bavuga ngo tantine ukabona umuntu bamufitiye impuhwe zirenze n'iz'umwana wo mu rugo urugero rworoshye narahageze mbona abana baramubwiye ngo wajyanye ibintu hanze ngo mango tantine yarimo aroga ariko ngo ndamubwira kandi se tantine hano harimo umuntu sanga tantine bari kuvuga ninde ni wa mukozi wo mu rugo ntabwo bamwita umukozi wo mu rugo mu buryo mbese bwoye ntabwo bamwita umukozi wo mu rugo se si umukozi ni umukozi ariko urumva hari indi subject oya uretse mubwire kuki batavuga ngo oya mukamana Nyesi yariya bwira Nyesi mukamana zihano none guhamagara umuntu mukuru mu izina mba numva atari icyubahiro ariko nanone njyewe mbaye nkora mu rugo ukavuga uti uriya mukozi wo mu rugo none si impakora nyine i Kigali we si impakora yego none se tuba hiye titi nanjye ikibazo nanjye niyo mbwiye urumva wowe ukora ikibazo sibyo abantu bamenyereye cyane baranzi mu kazi nkora ka buri munsi ubu niba nyitirira ku kazi nzarekarama ngo barantutse se bambwiye nabi nje numva nimba nkora mu rugo nakweretse iyo ngingo nimba ndi umuyedi ndi umuyedi nimba ndi umufundi ndi umufundi yego ariko rero ubu icyo ngicyo oya ubu ngubu ntago mu minsi igiye mu nyinshi ngenzemo wakomeje kuvuga abatantine ukajya wumva ntago nkumva sinshona wa mugani wa za mvugo z'ubu oya ntago uri murayoka niko abana ntago nimo ndayoka abana b'iyi minsi nta basiga bavuga ngo ntago uri gushona cyangwa ntuyoka ari naho nkubwira ngo urukundo reka nakonje nta kuntu bivuga rero ngo wa mutantine wacu tugiye ku ruhande ubu noneho namaze kukumva neza icyo washaka kumbwira bivuga ngo wa mutantine wacu aba yitaye ku byo mu rugo byose ahereye ku murongo noneho umumabuje nawe ari aho ngaho yiyicariye mu ntebe areba televiziyo wenda yagiye no gushakisha akazi cyangwa se yagiye mu kazi akibagirwa yuko nyamara nubwo yakoza ko hirya mu kazi hari akandi kiwe ashinzwe mu rugo akakibagirwa yahuga gatoya wa mutantine akamufasha akamukorera mu ngata oya hari nanjye guheza mu rwego rworoshye
hari ikintu abamabuja bajya birengagiza cyangwa nkatwe abantu b'abapapa bari abantu dusiga mu rugo rimwe na rimwe. Ega none se hari umuntu wamenya inzu yawe kurusha? Oya, ari abatantine barazizi cyane. Urakoze cyane. Bisobanuye ngo abatantine yes nibo ba nyiri urugo bundi. Nibo ba nyiri urugo. Twebwe biba ariko nyine impamvu mvuze nese ko numva urugo uri kuvuga no ruhe? Urugo rwubatse n'abantu barwubatse. Urugo n'urugo rwubatse n'abantu. Nanye impamvu nakwaje ngo hari umuntu wakurusha kumenya urugo. Oya, mero kuri muzehe ariko no umva. Oya, uriya ngo usaza usubira he? Saza no gusahura. Saza no gusahura. Saza ariko nanone ariko buriya urugo n'abarwubatse. Kuko mu gihe bariya bubatse bagize urugo bubatse nawe urugo ruba rwaguye, ruba rwahirimye, ruba rwasenyutse. Rero urugo n'abarwubatse. Niyo mpamvu mu gihe utubatse neza nta rugo ruba ruhari. Urugo n'abarwubatse. Niyo mpamvu uzarebe kenshi n'abana b'iminsi ukuntu bari kugenda bakura tugendera kuri iyo ngingo twari turiho uri kubona n'abana bagenda batakaza umuco. Utakaza umuco niko gutakaza urukundo rero rwakonje. Iyo watakaje umuco n'urukundo ruba rwatakaye. None se umwana utabonye umuco n'urukundo ntarwo abona. Rero ntago azakundana n'uriya we bahuye hirya muha urukundo kandi nawe ubwe ntarwo afite. Nibyo bya bindi nabonye ejo bundi hari umuntu wapostinze akantu ku rubuga abantu benshi baramukwena aravuga ngo njye sinapostinga umukunzi wanjye. Abantu bajyaho baraseka abandi bamwe babwira abandi nabi ubanza wumve we baramubajije ingingo imurengera ni yihe mpamvu utapostinga umukunzi wawe. Arababaza ati sinizera Bibiliya cyane cyangwa ngo nsome ibitabo byinshi ariko tuzi neza ko uko postinga umuntu ukunda ni kumwongerera iminsi mike yo kubaho. Buriya gupostinga umuntu ukamushyira ku rukuta cyane uri kugabanya iminsi yo kubaho. Warubizi icyo kintu? Iyo ngingo warubizi? Uyigabanya uri kumushyira muri riske. Ni ukuvuga ngo niba ari kwimara imyaka 75 uri kumushyira mu myaka 25 akaba ari marigenda. Erega utekereza neza yuko uriya muntu nubwo wamukunze dufata urugero nimba ari umugabo wawe cyangwa ari umugore wawe nimba waramukunze ukagira amahirwe yo kumutwara mbere y'abandi uzi ngo niwe wamukundaga gusa. Oya, uramupostinze uramwerekanye babandi bose bamushakaga bigenze bite ubwe baramuhigiye. Nicyo kiza cyo kuganira ibi nabishatse. Nimba umushizeho bakamureba bose aravuga kumbe uriya yahoraga mbeshya nta mugabo afite cyangwa se nta mugore afite none bigende bite. Icyo gihe araguhigira hasi banze nkureho uriya kugira ngo bigende ute. Nibyo rero ariko muri iyi minsi postinga hari uba wabimenye ntawe wabimenya ariko uzarebe ubundi sinzi n'impamvu umuntu ashobora njye ni opinion yanjye umuntu ashobora kujya avuga ati kuki utampostinze njye nkangere ngutere story impamvu numva gupostinga umuntu ukunda kujya ku ruhande rumwe bamwe ni impamvu zabo nta kibazo. Ura nanjye umuntu dukundana sinjya mupostinga njye ntabwo nagushyiraho nanjye njye impamvu nagushyira reka njye sinjya mupostinga umuntu dukundana ndekara nabivuze ngo Andre ari benshi bataba bazi kuri papa uhabana ntibaba bazi ko buri hadukujije ariko bajye bareka tuyaguhamagare. Andre reka nkwereke impamvu jewe mvuga kuri nari mvuze kuri iyo ngingo impamvu je nk'umuntu nkunda ushobora kumupostinga kubw'impamvu runaka dushaka kwereka wenda invitation byo birumvikana njye ni impamvu yanjye umuntu mukundana wowe wamupostinga nk'umugore wanjye reka mfate urugero w'umugore wanjye njyewe impamvu reka nkwereke impamvu nyine yanjye opinion impamvu njyewe namupostinga nta mupostinga n'impamvu njye namupostinga ni ukuvuga ngo harimo oblige je ibintu nsabwa. Iyi si ntago njyewe kuri njye ari dede sinumva ko ari shyashya abantu bose bagukunda ku buryo ngo ngiye kumufata zira social media ziriho abantu badukunda n'abatadukunda. Nshobora kumushyiraho nkabanije umuntu ifoto yo kwirirwa agendana umuntu muri wallet yiwe agendana umuntu wanjye akagenda kirirwa muvugiraho amagambo cyangwa yaca kuri ngo yashatse umuntu ufite isura ihengana akirirwa nsebya ngo nanjye ngo napostinze. Urumviye ni impamvu ya mbere itanyemerera fata umuntu wanjye umushyire hehe mu maso ya rubanda. Kwicya mbere undi sinagomba kumupostinga aho tuba tunanyura hose tuba twipostinga. Ese iyo dutambuka ntabwo ubundi baba tureba ubundi baba babonye ni ngombwa gupostinga ubundi bamushyire ngo bigende ubundi suba werekane. Ariko uyu urebye urukundo rw'iminsi byongeye dore ikibazo gihari umupostinze kuri WhatsApp stati zawe zirebwa n'abantu muziranye utazi ko ufite umukunzi nese ubundi ntabwo abantu ko tuba tuziranye n'abo bantu mba bafite nimero za telefone abantu ko hari ikintu kiduhuza. Urumva abantu bazi ko nanafite umukunzi bazi ko mfite n'umugore urumva abo bantu baranadutaye n'ubukwe niba twarabukoze abo bantu baraje no mu rugo niba twaraje gushyingiranwa niyo twaba twaraciye mu murenge gusa ariko abo bantu baba tuzi ko
none ndongera kumubereka mu rwego rwo kugira ngo sinzi niba ari ukubibutsa yuko agihari ariko siko abantu benshi babyumva. Niyo mpamvu mvuga ngo urukundo rw'iyi minsi rwarakonje kubera ko njya mbona muri iyi minsi uri kubona abantu bari kwicana. Ibyo bintu sinzi ko nawe muri iyi minsi hari inkuru ziri kujya hanze zabaye updated, ubu n'umuntu afata ipiki agahinga umuntu mugenzi. Nta ingingo rwose ndumva ifite impamvu nyinshi rwose nagahere. Nanjye ntago nakwirirwa posting umukunzi ntabyo nakora rwose, nawe ahari abyumve. Kuba mukunda ndamukunda, mbivugiye hano muri studio hano rwose, n'abantu mbivugiye kuri izi mikoro z'amaboko y'Empire babyumve. Ntago ntegereje kuzapostinga umukunzi wanjye keretse we nimba atabyizera ko mukunda. Erega buriya reka mubwire, ndakumva umuntu iyo mukundana byanga bikunda babibona ko erega nawe rero kujya kubyereka ubujye kubyereka ni itangazo. Ariko nanone ntidutera amabuye, hari ikintu ugomba kumenya, ntiturenze amabuye ngo twibagirwe. Buriya nta muntu n'umwe mu buzima ujya upostinga umubare w'ibanga wiwe cyangwa nomero ya konte ye. None nimero y'abari konte yanjye, nomero ya konte yawe hakira nawe aho iyo ngingo ndumva nonese bibaho. Hangira ngingo mbona ira ni nimero ya konte yanjye, sinzi impamvu abantu bashaka ngo nyishyire. Ushaka kuyishyiraho hari umuntu wisinyandikira ka message hano hasi birashekeje. Uzi ko navuze aravuze ngo mwiriwe ngo ndumva ngo ku ngingo mwavuze ngo haruguru gato ngo ahantu mwibeshyeho ngo mureke mbakosore suku dukosora ni igitekerezo yatanga kubona ngo biri oblige yuko umugabo agaragaza umugore we oya ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ngo arabagore n'abagabo banye mu buryo bw'abastari. Urabyumva hute kuri iyo ngingo? Oya nese umustari ntago wemerewe kugira urugo. Nyine urumva we impamvu bivuze gutyo, baba nari abastari barobrije gupostinga. Reka nkubwire, umuntu ugukunda byanyabyo nagashobora kukwanga ngo nuko ufite umugore, sibyo? Kuko akwanze kuko ufite umugore, ubwo yabashaka nyine babandi biti biremba, sibyo se? Yego. Kuko sinzi nimba njewe mfite imyaka 30, sibyo? Mu myaka 30 tugahura none aha ntituramarana n'umwaka umwe cyangwa n'amezi abiri. Ariko none urimo urambaza cyane, urimo urambaza ngo ufite umukunzi. Niyo mpamvu umuntu mukuru wumva mu myaka 30 maze kuri hari ikindi kintu nta mukunzi. Sorry gato yasinguciye mu ijambo. Hari ikindi kintu gitoya uhise unyibutsa. Buriya impamvu ingo z'iyi minsi zitari kurambana cyangwa gufata igihe kinini, burasa uko badafite igihe kinini cyo kubanza kumenyana. Buriya cyo kubanza kumenyana ikindi urubungu burahura n'umuntu kuri social media na he ngo mugiye gukundana wagahita mbere aho kugira ngo akubaze se ugiye kunkunda kumbwe kunkunda ugiye kunkundira, abanza kukubaza ngo ukora iki. ubwo muri make ni mu mufuka nawe tekereza umuntu nimba umubwiye ngo ndagukunda none wowe nta nagusubije nta nakubaje ati ese unkundira iki, ahita akubaza ati urankunda ati cyane, nta kibazo urakoze. None se ukora iki? Urumva icyo kintu ukora iki? ubwo nukuvuga ngo rero ikigaragara cyo ariko ibi bintu bimaze gufata indi ntera. Andre naguciye mu ijambo kuburira mu muhanda nkore ibindi bintu kigiye barashaka ibyo ngibyo numara kubimubwira ahita kubaza ngo warize ukibaza amashuri kandi kera badata baradusabiraga, najyaga numva badata bambwira ngo barabasabiraga bagendaga kamuzanira umugeni bakamumuha baramutoranyije ubwo bakajya kumuheka ukabona baramuzana bakamukuzanira mutasiranye. Ariko ingo zabo zararambaga zikanubakwa zigakomera. N'ubu ntibakibana, ntitubaye abasaza ntibakibana. Ariko ubwo no kuvuga ngo iyi minsi ejo bundi hari umunyamakuru nashatse kuvuga izina rye mu gitangazamakuru ni wavuze ngo hari impamvu nyinshi yagahereyeho ngo muri iyi minsi impamvu urukundo rurimo runakonja bashobora kuba imirimo mu rubyiruko iri kugenda biba mike. Noneho umusore kubera yuko adafite amafaranga agashaka uburyo buki bwose ari bubonemo ya mafaranga kugira ngo abone wa mukobwa yifuza. None wa mukobwa kugira ngo abashe kubona umusore yifuza biramusaba ushaka umuntu ufitemo amafaranga. No kuvuga ngo hagataho oye ikintu ugomba kumenya mbere abakobwa bakuraga abasore na mbere hose ariko kugeza ubu abahungu barabahindukiranye nuvuga ngo mu yindi myaka igiye kuza kubera ingingo twari turiho yacu nuvuga ngo barifashe. Impamvu bifashe ni ari bashiki bacu benshi bahora ha ku mihanda nabo bashakisha
urumva iyo bari gushaka imibereho uri kuvuga babandi bijorosa bari iyo mucakiranye ku mugoroba njya mbanyuraho hariya gutya iyo mucakiranye ku mugoroba turabashoje ba bantu baho ngaho gutya ku muhanda tubasuhuze bariya nabone hari ukuntu baba bari gushaka ibirayi rega nawe tubahaye yambu baraha nta cyaha baba bari ntacyo uretse ko iyo umuntu afite ngo numvishe ngo muri minsi ngo bafite n'amakontra sinzi niba ari kontra hari ahantu haba kampani y'abantu gusa bariya nabo bahinduye izina indangamirwa ndavuga ngo babaye za sisirendere se ni indangamirwa ni za sisirendere ni imodoka nshyashya ziri kuza nta magambo yandi ariko dore nicyo nakubwiraga yego bariya nibo barimo gufasha abasore b'iki gihe gutuma batubaka kubera iki urasanga ari uwubatse arajya kuba bariya abantu bura ntabwo uri kubarenganya urumva njyewe ariko simbona ko impamvu ari aya ntabwo impamvu ugenemera ko ari byo nimba se ku buryo umugabo ukunda umugore we nimba ubona ikintu gituma umugabo ashaka waretse nawe bawitonze bawitonze urumva reka nkwereke wenda mu kantu gatoya si ngombwa ko ntindamo ariko hari ikintu kimwe bisobanuye njye nikundira umugore wanjye uriya muntu indangamirwa sisirendere nako twamwise sisirendere indangamirwa se ndikumva indangamirwa iriya sisirendere novo modeli nshyashya babanje kubita tekawe ariko umuntu urashyizeho njyewe ndumva umuntu washyizeho ariko sisirendere ndumva ariko kweza kuko sisirendere zigira novo modeli nshyashya ziba ziri kuza zituye impamvu ni ari indangamirwa ntawe utazirangamira ariko ntiwarangarega rwo none se niba umugore wawe reka urabona ugiye gushaka umugore dore umukunze impamvu urukundo twavugaga n'ubundi rugifite icyo kibazo rwakonje iriya ndangamirwa iragukorera ibyo wa wundi wakubeshye ngo mugiye gukundana mu bane yakoraga yamara kubikora ugasanga ni hahandi ngo zirimo zirasenyuka kubera iki ntabwo uri butahe mu rugo umuntu hano abaturage bakomeje Andre banza mu igitekerezo cy'umuntu abaturage bakomeje gutanga ibitekerezo ahangaha hano harimo umuntu utanze agatekerezo keza aranditse aravuga ngo ni kubera iki bamwita Venansiyo uyu muntu wanditse aravuga ngo ni kubera iki ngo abantu b'iyi minsi ngo bibeshya ngo ku bintu bibiri ngo harimo impamvu ya mbere ngo abagore ngo muri iyi minsi ngo bafashe urwego rwo kuba batagikora ibintu bakoraga kera yego ubwo hari inshingano birengagije bafata ahubwo izindi nshingano bisobanuye ngo kuva hazaho ngo ikintu kijyanye n'uburinganire umugore we ntiyumvishe uburinganire ubwaribwo nicyo kintu yarashatse gusobanura hano nicyo yanditse ahubwo ubwo bakabaye noneho abagore abari n'abategarugori yego mbere na mbere bakabanje bagasobanuza uburinganire cyane aha noneho ariko mu ngingo ye ahantu yese kiramo akantu keza yese avuga ngo ariko nanone ngo hari abitwaje ubwo bushobozi ngo ariko hari n'abatarabwitwaje ahubwo ngo kubera yuko abagabo b'iyi minsi nabo yego bashatse gukomera ku kintu cya kera ngo bimwe bivuga ngo ndi umugabo ngo n'inca ntawe uvuga ngo ndi umugabo ngo ntabwo natuma umugabo avuga ngo bigatuma abagabo baratuje iyo ngingo yo ntiyumvikana buriya yatuma ingo z'iminsi zitubakika oya abagabo baratuje ubu ikintu nakubwira cyo ahubwo umugabo afite ipfunwe n'ikimwaro cy'uko aranakubitwa abagabo b'iminsi arakubitwa ariko se warega hehe maze iminsi mu gitangazamakuru nubwo narimbaye nkuzemo gatoya ariko ndibaza abagabo b'iyi minsi barakubitwa nta mugabo mperuka kumva avuga ko yakubiswe ahubwo se hari uwo wigeze kumva wese uzi ngo nuko bodakubitwa ariko baravuga ngo muri za Gakenke piriya nubwo reka tureke hari numvise yarimo aravuga ngo ntituvuge ngo barakubitwa ukagira ngo twe inkoni sinzi uburyo dukubitwamo ariko turakubitwa buriya buri wese akubitwa ukwe ni ukuvuga ngo mu buryo bwe mu buryo cyangwa ubundi mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari ukuntu ushobora kujyamo inshyi z'amatwi kandi nanone ikibazo kubona umugabo wagiye kwa mutwara se ngo umugore arankubise ni ukuvuga ngo ushatse kuvuga ko ikirego ni ukuvuga ngo rero barabireba muri iyi minsi tugendeye kuri iyo ngingo waruvuze ubushatse kuvuga ko babireba muri iyi minsi bakatavuga ngo kugira ngo nkubitwe izo nshyi nahita niciraho ugasanga rero rwa rugo ukahita ufata sisirendere novo modeli 20 none se ubwo iyo usanga sisirendere usize plaque yawe wagiye gusinyira mu murenge se buryo umuntu wagucanzemo inshi muba mwarasinye nazo ko muzazicanga ariko mwasezeranye mu bibi ni byiza
kandi bibi biba bishe. urumva muri iyi yarasezeranye minsi ikintu ugomba habaho no kumenya kwihangana Erega, ariko uribona ingingo uzi yuko hari yo abagabo bamwe kwihangana na bamwe ituma ingo z'iminsi uzi ko hari zitubakika abagabo bamwe na bamwe basigaye birarira mu kabari. reka reka hari umugore akaba azi neza yuko Uri mu kazi. umugabo uri mu kazi ariko watinye guta kubera iki? aho siho bya bikurura kwitubura na sisirendere none ntimuhurirayo se? none se ubundi Iyo muhuriyeyo igisubizo- rero. ubundi umugabo ko nzi ko reka tugendere ku rugero rw'abagabo nkanjye kanihereho siko umugabo ataruhunga ibibazo aruhangana erega ibyo ntabwo aba ari ibibazo. Aho ubuhunzi iki? ubuhunzi iki n'imigeri ntabwo ubuhunzi ibibazo. ko numva umbwiye ko uhunze kandi umugabo aruhangana akagerageza kugira ngo agarure urugo ku murongo rega umugabo ni umutwe w'urugo uriya Ubu tubarana- umugabo ni umutwe w'urugo hanyuma umugore akaba umutima w'urugo. So rero icyo gihe ibyo byose biruzuza. none buri umutima wabaho udafite umutwe ntabwo bibaho. umutwe wabaho udafite umutima ibyo nari ngiye kukubwira ntabwo byabaho. ibyo byose biruzuza. ubwo bisobanuye niba buzuzanya buriya rero yego nimba umutwe wagiye mu kaba umutima nawe ukaba uri mu rugo. muri sisirende ubwo urugo nyine ntabwo rugize ubwo urugo rurafata abana ntabwo rwuzuye. ejo bundi ari umwana wabajije mugenzi we ari gutambuka ahantu ku muhanda aramubwira ngo ese kusa uryo ariko njye sana mama wambyaye umwana ntabwo yari azi impamvu bamaje ngo ese kusa uryo mugenzi we aramubajije impamvu afite umwanda undi agira ngo bamubajije ibijyanye n'isura y'ukuntu asa urumva imyumvire undi uyivuga ko asa na mama mugenzi we atamubwira ati mama niba asa atyo ntabwo papa wazamushobora ubwo urumva we urumva hagati y'abo bana bombi bisobanuye ko umutwe watakaye noneho umutima nawe ukagenda ubwo rwa rubuto ibyo byagenda gute ni rwa rukundo twavugaga. none urukundo rurava ku ki? rwakavuye urukundo rurava kuri wa hagati mutwe na wa mutima. ariko none byatandukanye. dore n'urukundo rwakavuye Eh. baba bafite urubuto bo ubwabo baremye bararuzana ruvamo umuntu ubundi ubwabo ku giti cyabo ntabwo ubundi bakaba bafite inshingano nyinshi zo kwitekerezaho bakaba babigirira abana bafitanye mu rugo. Erega ikibazo turimo turahura nacyo muri iyi minsi ya none ntabwo urugo rwaba rutubatswe neza ngo umwana ari we uzubaka neza. ese nimba umwana wanjye arimo arabona njyewe mpora ndwana na nyina mpora ntongana na nyina buri mwanya ntituvugana neza yego uwo mwana azakura hehe we kuzavuga neza mu rugo? muri iyi minsi biragoye Andre nimba ubona mama wanjye ubwanjye sibyo arimo azana abantu mu rugo papa adahari ubwo ni ku ruhande rw'umwana. ibyo bintu ntibishobora kubaho ngo umwana yuba umwana uburere bukura ku babyeyi. uvuze iyo ngingo ubwo nibwo burere hari impamvu nyinshi uvuze iyo ngingo uranyibutsa hari umuntu twakoze mu kazi kamwe muri ka kazi kacu tujya twirukankamo ahubwo umusuhuze n'ahantu aherereye ariko simuvuze nzamuvumba. yane story yari afite umubyeyi ndavuga ubwo umumama we umugore we umufasha we yajyaga atirimuka agisohoka mu nzu akahita haparika sisirendere noneho y'umupapa none ubwo ni nivo modeli 80 ntabwo ikiri 20 ko 20 ni kuri bara ababyeyi. urumva noneho ingingo nyamukuru uwo mupapa yawe yazaga azanye bibiliya na pasiteri kandi uramutse uje nawe uri umupapa ukabona pasiteri yinjiye mu nzu kumva amasengesho yahanishije amina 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 kabisa. nawe njira uri mu mwuka mu mavuta ntabwo wahita uzana ingumi. ibyo duhura nabyo kenshi. umva hano rero nari nshatse kwerekera yuko ibi bintu byamaze gufata indi ntera kandi rimwe na rimwe ibyo duhura nabyo kenshi. hari naho nigeze njya gukora mu gihugu cy'abaturanyi hano hanze cya Uganda ntabwo ndi bugitindeho hanze ahangaha ngezeyo noneho hari abantu baba hari nk'uko ubona nabo baba hari bamutwara sibona bamudugudu na bamutekana. urumva umupapa yaratashe mu rugo rwe asanga umutekano yahageze. umutekano muri Uganda arangije umutekano abantu batwumve neza nimaze kumva ko ari bamutekano wacu bamutekano wacu ntabwo turabyumva niba arabageraho umutekano. noneho arangije yegera umumama bakora gahunda yabo finale nyir'urugo abaraje
akiza agikora ku rugi umumama asohoka n'igitenge mu mabere akenyeye se mugore wanjye noneho reka da wa umutekano nawe abafashe impapuro yicaraho aramwaragurika ariko umugore akimubona nyir'urugo atashye ikintu yakoze yabigenje aramubwiye turabizi ati irangamuntu yawe nari ndimo nyishaka ngo nawe bakubarure ati dore njye bamaze kumbarura ati bambaruye ati dore umuyobozi yari arimo ambarura nawe ngwino kubarure za ni yawe icyo gihe umupapa nta kindi yakoze urumva mu bihugu by'ibituranyi hari yaho yakuyeho icyangombwa nawe arazana ati nanjye mbarura mu by'ukuri uwo muyobozi yari arimo kubarura yabaruye akabarura iryo barura ikizakiwacuho cyiza cy'iwacu ntibiragera rero abagabo duhura n'akarengane kenshi kandi hasi abagore ariko siko nuvuga abagabo gusa rega urugo rwubakwa n'umugore n'umugabo aho wenda twavuze ku ngingo y'akarengane k'umugabo iyo y'akarengane hari n'ikanzu uvuze ku ngingo twari dufite ingingo yacu rero urumva rwa rukundo ahantu ruva ubwo umwana wabonye uwo muntu yinjira deja ushobora gusanga ubwo nuvuga ngo mu gitondo nawe usanga atari n'umuyobozi mu gitondo nareba umwana w'umutekano ufateka turebe ukuntu dukora ibintu bya mutekano aho warahita hahura na ya ngingo nakubwiraga urumva yo gusenyuka niyo mpamvu nkubwira ngo ngende umupapa w'abana benshi kubera iki kubera ko nk'uwo muyobozi nimba yarateye akabuto tayari aratajyamo n'urubuto rwa mutekano harimo urubuto rwa mutekano harimo imvange y'inzungu oya harimo urubuto rwa mutekano urumva ikindi cya kabiri umupapa urumva ko nawe yabaruwe buriya mu kanya nibwira nawe arashyiramo urubuto rwe ari bushyiremo indangamuntu arya uwo mubyeyi najya kubyara ariko ni ibintu byumvikana ubwo ashobora kuvamo umutekano papa ubwo ni papa w'umwana na mutekano ni mutekano papa umubyeyi ubwo atwita abana bangahe keretse kugira imana wenda akabyara impamvu ariko muri iyi minsi byaroroshye umuntu ni ukujya areba numvishe rero ubwo urumva uwo mupapa ubwo ahise aba umupapa w'abana benshi nanjye rero niyo mpamvu ndi umupapa w'abana benshi kuko abo bana bose urebye baba ari abanjye ariko nanone hari indi mpamvu umuntu agenda arebera ku ruhande Andre igaragaza impamvu z'ingo z'iyi minsi kudakomera kwazo harimo n'abantu gutakaza umuco nanone byo gufata umuntu nanone gutakaza umuco biri kugenda bigaragara ko uko tugenda twirengagiza oya gufata nanone umuntu w'umupapa ukamushyira mu buriri bw'umugabo wawe nabyo nanone simbibona nk'iki basi byakabera iyo hari uretse no kuba wamuzana ngo yagiye ku buriri bw'umugabo wawe nta n'umugore ukwiriye kuzana umushyitsi mu rugo rw'umugabo atabizi ibyo bintu nabyo ntabwo biba uko twagiye dukura ibyo bintu tuvugisha ukuri ntabwo ibyo bintu byakabayeho ukuntu twe twagiye dukura mu minsi yacu nzi ko nta gahunda yajyaga iba mu rugo umupapa atabizi kuvuga ngo mbere y'uko izo gahunda zinaba nabanza kuba inshuti na mama agaca kwa papa akabanza akamenyekanisha ko iyo gahunda izaba niba ari n'abana b'abagenzi banyu bazabasura ariko bazinjira mu rugo rw'umupapa none muri iyi minsi umuntu aritwaza ngo uyu ni mwarimu w'abana ngo abigisha kuru tayari ukamva umupapa yahageze ngo ni mwarimu n'ibitabo n'ingwa se ingwa yaziguze numvise ngo coaching nizikibera no ku ishuri ngo zisigaye zibera mu ngo coaching buriya haba habuze amafaranga y'akamoto cyangwa ari ibintu ukabona umuntu yitwaje ibindi ariko inyuma behind scene yabyo ugiye kureba inyuma y'amarido yarapfumutse usanga hariyo rero tugomba kuba abapapa ariko b'abana benshi oya ntabyo ngingo iturengera reka kuba abana benshi gute none se umwana wavukiye mu rugo ubamo ko aba ari uwawe kugira ngo wowe ubizi ububizi ninde warikoreye gahunda nk'uwo nguwo nakubwiraga ko yari amaze kubarura none buriya atahutse hari umuntu ubajije ngo none ngiye bigenze kuriya ngo hamusanze ngo buriya ngo ukora iki hamusanze agira iyo usanze nk'umushyitsi wawe utahamagaye ukora iki niba wowe bijya bikubaho serivisi cyangwa biterwa rega na freedom urugo rugira hari umurongo ngenderaho buri muntu abarahaye urugo rwe ntabwo wawe bagusura bakagusura uvuga uti iyo bansuye nta kibazo
ni ukuryo n'iwawe babizi ngo niyo haza umushyitsi umugabo atabizi nta kibazo. Erega umushyitsi itandukanye umushyitsi uwo ari we sindumva umushyitsi urimo urambwira uwo umushyitsi uwo ari we vuga wese ngo usanzwe umugabi wawe aha reka basi abeho urugero tunatanga usanze nk'umugabi wawe mu rugo rwawe cyangwa nkasanga umugore yicaye muri salo cyangwa se ari mu rugo yicaye muri salo yagiye kwirwanaho ari kuganira muri salo kuganira mu ruganiro gusa baganira nyine kandi ari inshuti y'umuryango. Reka nkubwize tujye tureka kwihisha ari inshuti y'umuryango usanzwe muzi icyo nicyo kibi afazare nge namusangayo ntasanzwe muzi ni gute njyewe za ahubwo wowe uri umugore wambwira ngo nze mu rugo rwawe umugabo atabizi gute hari gega amategeko agenga urugo njyewe byongeye noneho nsanzwe nkuzi ukagera iwanjye ubu turaziranye sibyo turaganira na madamu muraziranye byose nta kibazo ndangije ngo usanze mu rugo iwanjye ngo uri umushyitsi watumiwe nande se waje kwani ari umuntu wese uvuga ngo bya bintu bijyanye na vuga ngo n'abagore nanone umva iki gitekerezo cy'umuntu atugendera kuri ingingo ari umuntu uvuze ngo kuri ingingo imeze gutya ngo gender balance ngo niba abantu barageze ku rwego baganira uryo urugo rutera imbere bakabasha gufatanya mu maboko kugira ngo bombi bateze urugo imbere ngo ni kubera iki umugore atasurwa n'undi mugabo atiriwe bikubimenyesha nkuko nawe ngo wahamagara umuntu akaza utiriwe abibamenyesha none se ko wambwiye yuko umugabo ni iki ni umutwe w'urugo hanyuma umugore akaba umutima w'urugo hanyuma ibyo bintu biba urugo ari uko byuzuzanyije none kuki bituzuzanya bikajya inama n'ukuntu uwo mushyitsi ari buze ibyo nakubwiraga niho hava rwaruye ariyo topic twari dufite impamvu urukundo rw'iminsi rukonja uvuga ngo icyizere ni uvuga ngo hagenda habonekamo duti ivuga ngo ubushobozi ndabufite ese reka tuve kuri uwo mugore wazanye umugabo nimba umugabo we yizaniye uwo mugore bakorana ku kazi umugore yagiye ku kazi nanjye nagiye ku kazi noneho ntashye mbera nsanganye na wa wundi dukorana ku kazi nanjye namuzanye mu rugo yego azi igihe tumaze mu rugo aho ngaho waraje nawe avuye ku kazi ahise ahansa we yabyakira tuwo mugore byaterwa reka akenshi ku bagabo hari umuntu wavuze ngo abagabo ngo natwe ngo nitwaje twiringira ngo hari utuntu tugira muri twe kamere ivuga yuko twe muri twe tubonamo ubushobozi yego bwafata ikintu bukagihandoringa ariko mu bamama tukababonamo abantu bafite imbaraga nke ariko ari zo mbaraga zabo baheraho bubaka urugo bisobanuye ngo wowe umugore gusanganye n'undi mugore umugore wakagusanga n'undi mugore yakiyumvisha yuko ari inshuti y'umuryango ntiyahita agenda mu mutwe ngo atekereze ko hajemo ibintu kubera ko abatekereza ko umugabo atapfa guhita ajyana umuntu mu buriri ariko impamvu abagabo twebwe tuhita dufata igitekerezo nuko tubazimo imbaraga nkeya cyangwa hari ukundi bitekereza nuko tubabonamo ari abanyantege nkeya nyine bashukika kuryo bahita bakomeza sisirendere bikomereza muri 12 mu ishuka bore abagore imbaraga nkeya zabo iyo bigeze kuri iyo ngingo nizo nkeya zabo baranarira muri make nuko uvuga ngo hari ingingo ugeraho ugashyiraho akantu k'akadomo iyo ngingo ku mugore turebye ko ngiye mbona ko ari bo banyantege nyinshi kuri iriya ngingo ariko ntabwo ari byiza kubona nanone icyo kugira ngo tunakiveho cyumvikane ntabwo wa mutima na wa mutwe batagiye inama ngo mu rugo dufite umushyitsi arakirwa gute biragenda gute ni ukuvuga ngo hakaba habaye ikintu cyo kuganira uwo ntabwo aba ari umushyitsi icyo wambajije rero ndimo nanagisubiza kugira ngo tugisoze kiveho njyewe ngusanze iwanjye uri umugabo urumva uri umugabo tuziranye ufite nomero yanjye turaziranye dusanzwe tuganira kenshi pe yego ngusanze iwanjye uhicaye ntabwo wahahaguruka neza kumaho nukuvuga ngo ni ari umupapa ajya kuvuga ngo mangumi yabwiye ngo maruda oya ni gakero akazi ka mangumira wahaguruka vuba kandi nabi baza kameramani akubwire urahaguruka kameramani aba yarumye ruhu ujye umureka abyita bya ngo ni rumaruhu ariko nta kundi ba kameramani babacitse cyane oyanjye ntago narumaruhu kugira ngo nkwereke yuko umubano utagiye kuba mwiza ntago nategereza ngo useze ibyaba byakozwe mbere n'ubundi naba nangije gahunda yanyu naguhagurutse iwanjye vuba
Andre Vuba, urakoze kuri vuba. iyo ngingo yari aho Vuba ngaho rwose. byari bivuye ku kintu gitoya kigaragara muri iyi minsi urebye impfu ziri kugenda ziyongera mu bantu bashakanye urebye divorce nazo ziri kugenda ziyongera mu bantu bashakanye ugiye no kureba noneho urukundo abantu bagiraga rwa kera rwo kugenda mutanga guhana gusurana hari ibintu byinshi ingingo nyinshi zigenda zigaragaza ko urukundo rwagiye rukonje cyane cyane nk'ubu ngubu abantu gusura nabyo ndakeka ari umuco wacitse sinkubeshe njyewe nsigaye ndabona hasigaye 20%. impamvu umuco wacitse aje amatelefone ni ukuvuga ngo gusurana ni muri inbox nimugoroba ni ukuvuga ngo gusurana ni muri inbox ni muri chat umuntu mwavuganye umeze utemeze neza amakuru yawe ni meza byose mumeze neza nta muntu urwaye nta n'uwapfuye telefone zaba ari ikibazo gituma ingo z'iminsi zisenyuka se oya ni ukuvuga ngo iryatuma na iterambere ryatworohereza yego ni nayo mpamvu rero kumva ngo nagusanze iwanjye utamenyesheje utambwiye ku buryo twakifata tukavuga ngo gusurana bihagarare we ntabwo bihagararana ntabwo bihagarara kuko rega bajyavuga ngo ifuni ibaragara ubushuti ni akarenge ariko ni akarenge kanyuze mu buryo uriya muntu waciye uwo mugani yari yabanje kwitegereza yego ntabwo mpakana kutansura kugira ngo rubyuke n'amarangamutima uzarebe ejo bundi nabonye abakecuru bahoberana hano hepfo gato ndi kujya mu kazi ariko uzi ko n'ubu uheruka kubona abakecuru bahoberana ho baranagwatirana n'ingwatira no ayambwira ngo amashyo nguri amashyo si umuntu w'ubu urabimubwira arabizi azi ibyo gusubiza twari turi kumwe turi gutaha tunaniwe urasuhuza umuntu ngo amashyo azi n'icyo ari bugusubiza umusaza ni n'umusuperimenteri ndamusuhuza cyane bamwita meya buriya ahantu ari nawe turamusuhuje yarancekeje yarambwiye ngo uzi ko bahoberanye meya wa musaza wacu ntabwo umuzi meya kabisa nawe ndamusuhuje meya ahantu uri ndagusuhuje cyane abari aho ngaho iyo mu mibyuka ari gukurikirana ibibazo by'abaturage turamushuhuje yahise ambwira urabona abantu bakuru ni umusaza uturutamo gakeya yahise ambwira ngo uzi ko bahoberanye ngo bakarebana no mu maso di ngo harango ni urukundo ruva hariya ni akana ko mu jisho ngo buriya ngo noneho ngo ni akana ko mu jisho buriya hari ikintu ugomba kumenya buri gihe buri kintu cyose kigira urungano buriya wowe n'imbungano uzi ko nahise mpagarara buriya nabo bari mu rungano rwabo uzi bari abakecuru bahoberana kuri baranareshyaga bari abakecuru bahoberana kuri hari umusaza ubu bareba iruhande rwabo bakavuga ati kihani icucisha oya nawe aho ngaho nawe hariya abasaza n'abakecuru buriya nabo baba bakiri mu bintu bimeze gutyo baba bitaye ku bana gusa baba bitaye ku bana ega uretse nkubwira urungano ni ikindi kintu ni uvuga ngo urungano rutuyobora mu rungano ariko uzarebe Andre tugarutse kuri nuza twaganiraga kuri topic hariya ari naho nari nkurikije ikintu bita guhoberana kurebana mu maso nk'ukuri akantu kari kabaye umusaza kansobanurira impamvu yahise anyibutsa imico ya kera abantu bajyaga benga ikintu bita ikigage urakizi no urana ikigage cya kera ukuntu bakingaga ngo mu bikombe binini byamuhinze bamaraga guhoberana bino ngo byamuhinze mugatumirana ukahita ufata urugo mwegeranye ukaruhereza niba ateye wakoze injerekani ugabahereza ku karitiro ugashoreranya noneho akanyuma ngo cya kintu cyasigaraga bakitaga igihuza imiryango urumva ari naho buriya ndakeka niba ari na primus ariho zagiye zivagabuza imiryango buriya niho byagiye biva ushobora kuba nayo bahinga no mu Masaka bishoboka kuba ari naho kira kigage buriya n'ikintu gikomeye kino mu muco nyarwanda mu miganura ujya ubona babikoresha hamwe n'ibigori ni ukuvuga ngo yahise anyereka buriya ki hari ikintu cyabahuzaga bo barahuraga bagahuzwa na kantu bitiriye wenda kari bubahuze ariko atari cyo bagendere cyane bagendere kugira ngo babonane baganire none se ubu ngubu ku minsi yabo ukuntu bimeze urwaye bamusure bavugaga ubu hari uwakwenga ibyo bintu agatumira mugenzi we akaboko karahinnye ikibazo ubu ni ugupima mu maritiro ni mu maritiro ni ukuvuga ngo hari utuntu dutoya nigeze kubona ahantu hepfo hano gato kera kubera ukuntu agakundaga ndavuganika njye kwihumuriza ariko sinanyweye kuko ntago nari nizeye kuko najyaga nywa k'iwacu ariko ubu ngaheruka mu myaka 20 utaza kubeshya 20 se mu myaka 20 ufite inga agenda ashaje papa w'umwana umwe mu myaka imaze kuba myinshi ko byagenda uko ariko kose n'imisatsi rone harimo njya mbona itangiye no kwirabura mukunda urumva imaze kuba mu myinshi sibye nkamwe ba papa urana ko ngenda mukuraho urubyiruko twe turabukunda ko bwanze kumera kubera ko oya ntago ari ukubuharara ahubwo ari ukuntu ubona ukabona nibwo
nukuramo nka kabiri hari ukuntu ese madamu we kakubitana mu gahanga aryo gasore bakaguhaye iyo umugabo arakayakora ntaho nzi aho hantu umugabo wese urakaye abantu bari kuri channel baturebereye abantu bari kuri live ndabizi neza mudukurikiye kandi turabakunda abakunzi bacu mutwandikire muri comment ho gatoya mumanukemo munsi mubanze mukore subscribe n'abantu mutaragera kuri Maboko Empire Ewan mwacikamwe n'ukuri mukore subscribe mureba ahantu hari akaboro kameze nk'inzogera mwese mukoreho ka notification akantu kose kageze kugira ngo mujye muhite mukabona ndashaka kugira ngo batwandikiremo batubwire umugabo arakaye ni cyo kimenyetso akora cyangwa iyo umugore arakaye ni cyo kimenyetso akora baratubwira ndaza kugukopeza ikiganiro tujya gusa ikiganiro gisakuza yishima mu mutwe cameraman nakubwiye wa cameraman warabahanga yishima mu mutwe ese iyo ushimye mu mutwe bigenda gute reka ubundi umugore arakaye uzumva Imana yambaza ayiga Mana yo mwijuru abakubita amabuno umugabo wese uko byagenda uko ariko kose ahita ashima mu mutwe gahanga barimo aragakuba umusatsi yakubye ubu niyo mpamvu wangishizeho umugabo niyo mpamvu bamwita umutwe wumvaga byaravuye bakomeje kuvuga umutwe ugira ngo umutwe no guterura bagatereka ibibazo byose ahita byikorera kumubyeyi umugore akora ku uzareba impamvu akora ku kibuno akora ku mutima reka ntabwo yafata kwibere kuko ibere barifatira uzareba bava ngo wafatira iry'uburyo undi mugani w'ingwikiranya ukubita gutya akunkumura ubwo biyute yafashe yose n'ubundi nta kigenda nuko yafatira rimwe no gufata y'uburyo icyarimwe urebye Andre ku ngingo twari turiho sinzi reka nkubazeho ibibazo nka bitatu hanyuma dusoze yego dusoze kuko hari impamvu nabonye ari babantu bajya kuza mu kindi kiganiro mu kanya amasaha make agiye kuza bari budusimbure yego ndashaka undebere niki muri iyi minsi urebye kurari rwawe cyakorwa cyangwa batekerezaho kugira ngo wenda imibare igabanuke y'ingo ziri gusenyuka cyangwa divorce ziri kuba zigabanuke cyo ni kibazo kimwe gifitiye wenda ufitiye ubugororangingo bukeya bwawe n'ubusesenguzi ko turakwizera ikintu cyakorwa kugira ngo divorce z'imitsi zigabanyuke n'imfu zirimo zigenda ziboneka mu ngo nazo zigabanyuke ikintu cya mbere ngewe nkushubije kuri icyo kintu leta yacu ibanze isezeranya abantu ireba ko impamvu aho hantu hongeye guma akandi kantu gatoya kuko ubu ngubu abantu barakundana urumva yego akaza akakubwira ngo imyaka ni mu by'ukuri ntabwo iyi leta yacu ifite kujya kureba kuko ibyo atubwiye nibyo pfa kuba ufite irangamuntu nyamara ukuze mu myaka cyawe imyaka ukuze ku ndangamuntu muri make ukuze ku ndangamuntu ukuze ku ndangamuntu buri wese arimo ararwana no kugira ngo yuzuze ya myaka yo gufata ibyangombwa akibifata arumva ko yakuze ubwo yakuze ariko hanze aho nta kintu kirimo ibijyanye no kubaka ntaho abizi nta muhanzi waririmbye yabiboneye kuri nyina yabiboneye kuri se abanze b'abahanga ntiyubatse nyina ntiyubatse ariko ngo wagiye kubaka Amaji nayo subirima ngo turi ku ishuri ngo uriya Amaji ndamushuje nawe Amaji niwe muhanzi nemera mu Rwanda ese biririmba neza afite n'ahandi Amaji the Black uradusaba experience y'akazi urumva Amaji ahantu ari ayimve ko natwe mushoje njyewe ndamukunda nawe abyumve nge natangiye kumukurikira kera bivuga ngo hanze aha abantu benshi bakuze mu ndangamuntu ariko mu bwenge bw'isi ukuntu mu bijyanye n'uko kubaka nta n'umwe bigeze baganira mubaza ati ibyo mu bakuze cyane mu bakuze yegereye muzehe we yabonanye na Shyaka cyangwa yabonanye n'undi wari we wese ngo noneho tugiye gukundana ngo twubaka urugo urabizi uko bubaka urugo hari igihe agira ngo gushyiraho imbariro ukahita utera imyenda ngo tubane dukurikize mbere na mbere banza umenye urimo urashaka kubana urabana ukora iki ariko jewe numvaga habamo no kwiga imibano nyine nibyo nimo ndavuga baratubeshya ngo bize umubano sinzi ni Kiliziya Gatolika sinzi idini ryigisha umubano risezeranya abantu ni Kiliziya Gatolika n'umubyeyi risezeranya abantu ariko ryabanje kwigisha uwo mubano ariko abacu barahurira kuri social media ati njyewe simenyereye gukundana igihe ntubimenyereye none ko wari umaze igihe kirekire wari udakundana ati nibwo icyo kintu waruvuze nicyo dushingiye kuri iyo ngingo ivuga yuko
abantu benshi babanze mbere yo kugira ngo bihutire gushaka urugo cyangwa kuhita bajyana ku bana batamenyanye neza, babanze babiha umwanya, biha umwanya bamenya. bafite igihe. Urashaka gukundana icyumweru kimwe ngo reka dutumire abantu kuko dufite amafaranga yo gukora ubukwe, ngo sinakwishingira, ahubwo ngo reka dutumire abantu dukora ubukwe. None ni mu kibazo cya kabiri ubukwe bwamara kuba, umuntu yabonye wifitiye akamoto avuga ati buriya turagabana. Ku kibazo cya kabiri rero nihutishijemo gakeya ko tugenda turebera no ku gihe cy'amasaha arimo aragenda, ni iki twafasha urubyiruko rw'iminsi kugira ngo rureke kwishora mu bintu bidafitiye icyo nakita nk'umwanya, kuko kutagira umwanya ikintu niko kwangiza cya kintu. Ni iki twafasha urubyiruko rw'iminsi kugira ngo rubashe gusobanukirwa? Bisobanure ngo duterere impamvu ya mbere dutereraho, ndahera ahangaha njye sinyanjya kure. Urasanga umuntu ni urubyiruko rw'ubu no kwambara ipantaro, yambaye umukandara ariko arimo aragenda arwana n'ipantaro. Yambaye umukandara ariko bya bindi ngo ni bogisa by'amakariso biri hanze. Uwo muntu azubaka koko? Uwo muntu azagurira umugore igitenge? biragoye. Nawe ubwo arimo aragenda afashe iki? Afashe ubwo urubyiruko twarufasha gute? Urubyiruko tureke kururenganya. Urasanga ise ngo ni umusitari, se ni umusitari da, ipantaro aragenda yifashe kandi afite umuhungu nawe wirirwa umukurikiye hariya cyangwa se umukobwa. Muri make ejo nawe najya kubaka arahiga wa wundi uta ipantaro ugenda uyiteruye. Urumva nase mwuka byara uwo muntu arubaka, biragoye. ubwe nago wajya kubaka urugo nutari wamenya no kubaka umwambaro wambaye. Urufunguzo rwa mbere banza wimenye imbere, umenye n'uwo mugiye kurwubaka. Umukobwa w'ubu nawe arajya kukureba ati ndabona iyi ari Babylon. Noneho ngo umuntu utanywa inzoga we ni Babylon. Ukuvuga ngo umuntu utanywa agahiye, umuntu utanywa agahiye. Ariko badata bose dufite abapapa batanywa inzoga. Ntuzinzaneho wangu ngizo renge. Ati wapi nta kintu cyabakiri. Nta kintu cyabakirimo umutwe urimo amazi. Akaji ntabwo gakoramo neza, ntabwo gakora mu bwonko. Niyo ngo bisaba amavubi kugira ngo umuntu atekereze. Ntabwo tuvuze igihugu cyacu, ariko ya kipe nkuri turabizi ko muri iyi minsi ejo bundi yitwaye na neza, nayo abanyarwanda mu munsi tumeze neza, turishimye. Andre, dusoza kuri iyi ngingo twari turiho, ingo z'iyi minsi urukundo rwagiye rukonja rugabanyuka. Nagira ngo twanzure cyangwa twanzika tuguha umwanya udushyiriraho igisa nk'akadomo kwa masaha tubanye make wenda butazuzagera kino kiganiro. Ni iki ubona muri sosiyete y'iminsi bakibandaho cyane kugira ngo ingo z'ubu zise nkizikomera zibe nk'iza kera? So icyo kintu nari nakivuzeho. Ikintu cya mbere dusezeranya abantu tureba ko bakuze, icyo ni kimwe. Icya kabiri, nimba ndi buvuge ngo babashakire n'ishuri ryo kwiga umubano. Andre, icyo kintu uvuze ziko ubu ngubu babashakire n'amahugurwa, uziko se habaho inteko ubu ngubu. Ikibazo rero mu nteko bakaba bigishamo umubano w'umuryango. Nanone mu nteko bigishamo imibano y'imiryango. Ubundi wari wajya mu nteko ugasangayo urubyiruko, cyane cyane bashishikariza urubyiruko kuza mu nteko kugira ngo ahubwo bigiremo umubano. Nziko hariya mu nteko bigishizamo umubano, bafata inteko y'abaturage, bafatamo ibibazo by'abaturage byagiye binanirana, bakicaza ya miryango, bakayigira inama, bakariza n'abajyanama baba bahari. Abajyanama turabafite mu midugudu. Urubyiruko rwitabira inteko kugira ngo rwigire umubano, bakure bafite ibintu bagenderaho. Ujye kubaka uzi icyo wubaka. Andre, reka rero ndabona baducira isiri hariya kuri. Reka ngushimire nanjye. Reka nukuri urakoze kandi iki kiganiro cyari cyiza. Nongeye kubashimira yuko ibi bintu nubwo amasaha dufashe ariko kagaruka no muri tuzagaruka tujye dukorana ikiganiro. Nanjye reka ngushimira Andre. Nukuri urakoze kandi twishimiye kugaruka kwawe. Nukuri naho butaha tunasuzana n'abakunzi bacu, tubibutsa gukora subscribe kuri Maboko y'Impaya. Maboko y'Impaya ubu nirimo irabikora. Ariko reka nkubwire, ntago ari ibingibi gusa. Ikintu ugomba kumenya, hari inshuti zawe zifite impano nk'abahanzi, abahanzi, abantu b'abaririmbyi. Buri wese wifuza kuba
yakora indirimbo ye nayo ikazamuka ikamamara ikagera kure. yego Nyarukira muri Maboko Empire baragukorera baragukorera ewana iki kiganiro nibagikurikirana ndabizi neza baragukorera neza. Icyo si kimwe. Muri Maboko Empire bafite shoot nziza cyane, amafoto akeye. Icyo ni ikintu ugomba kumenya nawe utavanga aho utayifashe. oya mfa nawe ngomba guca hariya utava aho utayifashe buri wese abibona. agisa neza nabonye harimo umukobwa hari abakobwa ariko beza sinarimvuze ndacarana niwe baragufotora. kameramani Yego abonye ari biciye hano icyifuzo cyawe ni nk'itegeko. Kubera iki? Ushobora kuba ushaka gufotorwa n'umukobwa araharara gufotora, ushobora kuba ushaka gufotorwa n'umuhungu. no kuvuga ngo service igiciro ni nk'umuntu Urihitiramo wowe ukavuga uti hari umuhanzi waririmbye ngo igiciro ni nk'umuneke. ibyo nkubwira nibyo. Kugira ngo ubanze umenye yuko bafotora neza uze kureba amashusho abantu barimo kureba uko ari meza ifoto yirenze. Ikindi hari ikindi wongeraho se? Ikindi nashakaga kubibutsa ahangaha ahubwo ushobora kuvuga ngo yego nk'umuntu uri bukirebe aravuga ngo iyo studio ikora ibyo bintu iri he? yego Iri hano ku Iramiro ni mu karere ka Bugesera. mubahereze na nimero babahamagaraho kugira ngo banababonereka. Nomero rero ni 0782 0782 gatatu ebyiri kane ebyiri 10. Ni numero yoroshye n'umwana utambuka arayumva yivuga gahita. Kabakunzi tubashimire rwose ndumva na nimero tubashimire. Murakoze cyane turabakunda kandi ikiganiro nakagaruka. Ciao ciao, Imana ibarinde. Hasta la vista.